Muri ab'agaciro mwese abakurikira Rugigana Kiyonga Official. Nimugire impagarike n'ubugingo. Muri abantu b'umumaro cyane rwose, ndabashimiye. Uyu munsi rero nje kubagezaho umwandiko nganagitekerezo wa Bakame n'impyisi. Dukurikire. Kera Bakame yacuditse n'impyisi, biranywana, birabana, bishyira kera. Ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi iyirusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera, ndetse ungurize ibintu byo gutangiza, nzajye nkungukira." Impyisi irabyemera. Bitangira gucuruza impu. Zimaze kugwira, bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi, Bakame irazinduka no kwa mpyisi iti: "Yemwe wo kwa mpyisi, mwaramutseho?" Impyisi iti: "Bwakeye, Baka." Bakame irihangana, irarikocora iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye, ntibadusigira na busa." Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka, yibwira ko izaba iyishyura. Bakame iragenda, ifukura icyuzi, yororeramo amafi. Amaze gukura, ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi, impyisi ijya kwishyuza Bakame, iti kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame yakira neza, yikoza munsi y'urugo, iroba amafi 10, iraza irayateka, ivanamo umufa uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi iba irakomba imbehe. Irangije iti: "Mbese shahu Bakame, ibi bintu biryoshye bitya ubikura he?" Bakame irahaguruka, ijya kuyereka icyuzi cyayo, iti: "Ugende ufukure nk'iki, amafi azimezamo." Bakame n'impyisi igeze imuhira, sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi, itegereza ko amafi yazamo, iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame iyirakariye cyane. Igezeyo, Bakame iyisomya ku nkangaza y'akataraboneka. Kwibuka icyo icyari kiyizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibise byo wabikuye hehe?" Bakame iti: "Ukagira rwa rutoki rwawe, ukabona inzoga y'ubuki. Hoshi igenda utemagure za nsina zose, amakakama zivuyemo uyashyire mu kabindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda, ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize, igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkanka ziratenguka, umujinya urayica, ifata umufuka, no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzira, yibuka ko yibagiwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura, isubira inyuma yiruka. Ingeragere iza kunyura hafi y'uwo mufuka. Bakame iti: "Uraho, ngeragere?" Iti: "Uracyabaho, Bakame? Ese urakora iki muri uwo mufuka shahu, Bakame?" Bakame iti: "Ntiwamenya ibyanjye. Ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya. Nicyo gituma bagiye bampetse, nyamara simbishaka, ariko ntibabyumva." Ingeragere iti: "Shyuhu, ukivutsa umugisha nk'uwo? Reka nigiremo niba utabishaka." Bakame ibanza kwangira, nyuma iti: "Ngaho jyamo, ariko nawe urampemba." Ingeragere ihambura wa mufuka, ivanamo Bakame, maze iwinagamo. Bakame si ukuwukanira, iradanangira. Irangije iti: "Ngiye kuguteguriza." Muri ako kanya impyisi ibiraje, ibatura umufuka ngo girigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenyeri iki? Ay'ubusa, ariko ndakuroha tu, dore igihe wambeshyeye." Ingeragere ngo ibyumve iti: "Reka mpyisi, sindi Bakame, nshyira hasi nigendere." Iraboroga cyane, ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo: "Dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu." Iragenda no mu manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, yisanga ka Bakame kidundarariye ku nkombe z'icyuzi cy'amafi yako, kararoba. Bihehe igihungukaho, Bakame iba yayibonye. Bakame iti: "Warupyisi, ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye." Impyisi irumirwa, igira ngo koko kuko Bakame yazutse. Ishya ubwoba, itekereje ko wenda ihamye aho yapfa. Irirukanka, irahunga, izinukwa ityo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Si njye wahera hahera umugani. Ubuhemu si bwiza, bagenzi.